Banyarwanda banyarwandakazi munyemere nongere mbasuhuze munyemere nongere mbashimire kubw'umurimo w'ubutwari cyangwa se kubwo ibikorwa by'intashyikirwa umuntu yavuga cyangwa indashyikirwa turabashimiye mwebwe mwese yo muri uwo munyarwanda uri mu gihugu cy'u Rwanda umunyarwanda uri mu gihugu cya Congo umunyarwanda uri mu Burundi umunyarwanda uri mahanga ndavuga bamwe bari hakurya y'inyanja aho muri hose mugubwe neza rero nk'uko musanzwe mubizi njyewe nkanjye nitwa Ndayishimiye Aristide ndi urubyiruko cyangwa se ndi umwana muto yageka nita umusore cyangwa uwo bita umuvubuka mu rurimi rw'abaturanyi cyangwa niba ari we witwa Mwigeme simbizi niba sinzi uko bamwita mu Kirundi ndavuga ni nshimiye abanyarwanda muri rusange mwakomeje kuba hafi ya Mugirene TV cyangwa se y'interahamwe eshatu nk'uko mubibona rero imbere ya kamera murahabona bagenzi bacu batakiri bato nk'uko twabivuze abagabo bakuru ntago ndi ubita abasore cyangwa se abana oya ni abagabo bakuru kuko hari ubwana haje ubwanwa nk'uko mubibona rero reka mbere yuko ngira icyo mvuga cyangwa ngira icyo ntangaza babanze babibwire duhereye ku w'ingofero atubwire ninde kubera icyica imbere ya kamera mbese azanywe n'iki Imana y'amahoro ibaho umugisha ni karibu. Oh, ni karibu kandi ni byiza ko umpaye karibu nk'uko bisanzwe usanzwe uyimpereza kuri kamera za Mugirente TV na televiziyo za Mugirente TV nk'ibisanzwe ariyo mpamvu twagize gutya tukavuga ngo ntabwo twese twaguma hamwe cyangwa se ntabwo ubutumwa twakomeza kubutanga mu nzimwe ahubwo reka tubusakaze bukwirakwire hose igitabo ntikibe kimwe ahubwo tugikore kopi cyangwa se dukomeze ducape n'ibindi bitabo kugira ngo buri wese ahari bizaze kumugeraho akuremo ubwo butumwa. Buretse gato buretse kugira icyo uvuga ubwo ngubwo uje gukora ikindi gitabo nk'uwitwa nde icyo twifuza kumenya ni wowe nde mwene nde bo ntabwo nje gukora ikindi gitabo ahubwo nje kugendera kubiri mu gitabo bakuru bacu bemeza ko ari byo by'ukuri bakuru bacu bemeza yuko hari byinshi byakuwemo cyangwa se bigahishwa kubera inyungu z'abamwe tonde gato amagambo avuze abanyarwanda muri kuyumva afite amagambo ntazi icyo asobanuye ariko y'ubuhanga ati bakuru bacu barumuna bacu banyogukuru n'ibiki ariko ntaratubwira yitwa nde mbese mwe muramuzi nicyo nashakaga gukomeza nkomerezaho ni karibu tubwira amazina yawe mbanje kubabwira niki kituzanye niki nyuma nubundi izina rikaza gukurikiraho oya tubwire witwa nde utabuzanye ibibombe ni wowe nde ni jewe niyo mugabo Fulgence Imana iguhe umugisha nicyo twifuzaga abanyarwanda uyu murebe imbere yanyu w'ibyanwa yitwa niyo mugabo ariko ntago ari ibyanwa di ahubwo ni ubwanwa bwasimbuye impamvu mbivuze njyewe ntabwo ngira oya iyo mbonye byinshi byita ibyanwa kuko ngiye mfite butatu noneho ntago ari wenyine nk'uko mubireba hari undi mugabo nawe wenda guseka ariko sinzi uko byagenze ni kariba twibwire ninde avuye he cyangwa sava he kuko n'ubwa mbere mumubonye ahangaha nta nubwo tuzi n'ariwe mukanya murabimenya ni karibu nyakubahwa urakoze cyane muhesha w'amagambo kumi ijambo nawe nakuvuga izina se ntacyo bitwaye nitse kunzi urakoze cyane Mugirente TV kumi ijambo kuba turi no gukorana ikiganiro cya mbere n'interahamwe twese TV njyewe uri gusuhuza abanyarwanda bakunze kumva inyuma ya kamera nta wundi nihuza abakiriho Asadi Shakur Asadi Shakur banyarwanda rero reka dekamite mbajaburira mbajaburire murabizi mu gitabo cya Matayo niba atari Matayo ni Luka simbyibuka neza twe tugendera ku ijambo ry'Imana kuko niyo muhesha wa byose niyo mushobozi wa byose niyo mbese Imana ni ishobora byose nk'uko mubizi umunyarwanda yabyise umwana yavuga ati ni ishobora byose cyangwa ni itegeka Yesu Kristo yatanze umugani w'abantu b'ibisambo cyangwa se w'abantu ko abari bafite bazongererwa ariko ngo abadafite bazakwa n'utwo bari bafite bishatse kuvuga iki yatanze umugani atanga umugani w'abantu batatu bahawe italanto
umwe ahabwe eshanu, undi ahabwe eshatu, undi ahabwe imwe. Noneho we eshanu azikoresha neza uko bikwiye, imwe yunguka indi, imwe yunguka indi, imwe yunguka indi. N'uwe eshatu arazikoresha, imwe yunguka indi, imwe yunguka indi, imwe yunguka indi. Noneho wa wundi wari ufite kamwe agira ubugugu n'umururumba wo kugira ishyari n'urwango, aravuga ati kuki njye bampaye kamwe none nagakoresha akagapfa cyangwa se nkagakoresha akagatuma umumaro, reka nkabike databuja nagaruka azagasanga uko yakampaye, nta nyungu nta gihombo. Urumva, nuko umwami agarutse cyangwa umukoresha agarutse, buri wese atanga, arangije arababwira ati we wahawe eshanu ukazikoresha neza, genda ukomereza aho ngaho uheho n'abandi. None arangije areba n'abandi wahawe atanze eshatu, wahawe eshatu akazikoresha neza, amubwira ati genda nawe uhe n'abandi nabo bakore bagire icyo bageraho. Arangije asanga wa wundi w'igisambo wabyihereranye wabitabye, aravuga ati iyi ngiyi ntigukwiriye, ahubwo uyu wahawe eshatu akaba afite icyenda, reka tumwongerereho agira icumi, bamwakana ya yindi. Bishatse kuvuga iki muri Abanyarwanda? Aba bagabo Fulgence na Sadi Shakur uzaba akiriho, mwari mubazi cyangwa se mubazi kuri shene ya Mugirente TV, bari kumwe na ka gasore kitwa Ndayishimiye Aristide, kagandi ka Mugirente Papiasi. Noneho rero karangije kabwa gati message dutanga birakwiye ko zitaguma mu mwobo, reka tubyare undi mwana, mugende mu mworoze cyangwa se mu mwamamaze hirya no hino, mwamamaze ubutumwa, duca undi murongo nawe uzagira abandi bazawukurikira, kuko abakunda Mugirente sibo bazakunda Shakuru, sibo bazakunda Fulgence. Kandi burya hari n'igihe ugiye kwiyogoshesha nk'Abanyarwanda, niba ntavuze menshi mumbabarire, warangiza mu gihe ugiye nko kwiyogoshesha hari umuntu ukogosha, wagerayo nubwo yaba kogosha byahengamye ibindi bimeze nabi, yagusho yaguconza gutema cyangwa gusesereza, ukumva uguwe neza ukabona ari we wa mbere uzi kogosha mu gihe ari we wakogosha. Cyangwa hakaba hari n'akaganga k'agakobwa, ndavuga ku bantu b'abasore, ukunda iyo kaguhaye ibinini nubwo waba wakatse paracetamol kakaguha bya kuhariteme, ugenda wanakize wakize ugahita wumva urakize. Wasanga ikiganga udakunda nubwo byakaguhaye doze na doze z'ubuntu, indwara ikiyongera. Ibyo mvuga murabyumva muri Abanyarwanda. Tuti reka dukore akandi kayoboro. Akayoboro rero ndashaka kumenya, bagakoze baranumira bati ngwino tukwereke ahantu twashyize umurongo, utwunganire niba ngo, ariko nahaguyewe pa nta numbwiye kitwa ngo icy'akarongo mwakoze. Intera hamwe twese TV ubu niyo cyano nsha ibarizwaho, niyo mugabo Fulgence na Asad Shakur uzaba kiriho. Yiswe ngo yiswe Asad Shakur. Cyano yiswe intera hamwe twese TV. Iyi ntera hamwe twese TV rero mwa Abanyarwanda, icyo nzi cyo muri abatari ya indi kangurira abantu gufata imihoro. Wabona mugiye kwenza amahoro n'ubumwe. Naga ari imihoro n'amashoka. Naga ari cyane sansu mu Rwanda bari kuma kinzoga. Oya nago nge numvisha intera Abanyarwanda murumva rero nk'uko babivuze bavuga bati iyi ntera hamwe twese TV ni umurongo bakoze kugira ngo ibitekerezo bitaguma mu mwobo kwa Mugirente gusa, ahubwo bisakare. None se ubu ngo rero twifuza ko hazani iyi, aha bwo nange kuvuga ndavugana ubu ngo banje bagiye guhita bavuga ati ubwo se ntagize ishyari, najya mbabwire bahise babivuga neza, aravuga ati bibaye byiza Abanyarwanda twese miliyoni 13 twakora Mugirente TV cyangwa intera hamwe twese. Intera hamwe twese sibyo ra buri wese rero naho agatanga igitekerezo nuko yumva imiyoborere akumbe se muri macya kumva uko ibintu byakorwa mu gihugu cyacu, bityo cyase cyaba cyiza subwo. N'ubundi nicyo kintu duharanira, nicyo kintu kituraza inshinga, nicyo kintu kiduhora ku mutima kugira ngo duharanire uburenganzira bw'umunyarwanda ahari hose. Ubwo noneho Abanyarwanda murabyumviye bati umurongo bakoze cyangwa se umuyoboro muzajya mubasangaho cyangwa se mugiye kujya mubakurikiraho uhereye none. Rero hari ikibazo duhura nacyo, hari ukuntu umuntu aza agatwika akazi imigeri mu kanya gatatu tukaba turamubuze, wese ubu ngubu mu gitondo ni muri bubure ntabwo tuje gusaza. Ikibazo kibaho wenda kuri bamwe na bamwe gihe simbizi, hano muri Afurika urabizi ikibazo cy'umutekano, ibyo birumvikana kiba gihari. Ikibazo cy'umutekano bashobora no kukura igisa utabizi. Ikindi kibazo kibaho ikibazo cy'ubukene nko internet
ibyo byo birumvikana internete uzabone wifi bisaba gukora ingendo ndabise bisaba gukora ingendo noneho rero ubwo rero nibwo bubazo bwazajya butubangamiramo gake ariko ubundi twebwe icyo intego n'ubushake byatumye dukora iyi cano ni ibintu byari biturimo kuva na kera giye n'umuvandimwe hari igihe abantu bajye babanyarwanda ubu rero urabivuze neza Shakuru ubu hari isa avuga ngo bwo murahazi mu musobanuye ko atari uguha nta guhaga ahubwo twe tuje gutanga ubutumwa butuvuye mu mutima muje mwivuga butumwa kuri ubu butumwa tuje gutanga ni ubuturimo noneho rero reka ubwo niba muje gutanga ubutumwa ni byiza kuko abanyarwanda murumva ko ni abasore kandi baravuga ngo urubyiruko n'imbaraga z'igihugu uzishimira ubutumwa tuzamuha azabitwereka ahubwo reka manze mukumbu no gusenya za se reka manze mukumbu no gusenya za se barakubwiye ngo reka kwifata nk'umutwaro utabarutse kandi ucyambaye umwambaro w'urugamba bishatse kuvuga iki uyu munsi wa none bo ntago bitwaye nk'abatware batabarutse baravuze bati byanga byakunda ejo nawe umenye ikiminsi bihatse ariko bya ibyo bazi byugarije na cyane cyane urubyiruko muri Afurika abantu tungana usanga ari interinete noneho bikaba bibi cyane iyo bije mu kintu kijyanye n'umutekano kubera ko akenshi na kenshi ukuri kuraryana kandi niyo uvuze ngo ibigoramye imihoro ijya gutya ikabisha ubwo rero nk'abanyarwanda nendaga kugira ngo nge nkange rwose ndi ku mavi ndapfukamye mwa babyeyi mwe nubwo mutandeba ariko ubu bo barababwira ubyumva cyangwa se hari ushobora kumva kavata abana byanga byakunda bivuga n'ukuri internete muri Afurika umenya atari neza hari uko nashobora guhita avuga ati none mbashake hemba nemerenge mbatangiye niba mutaje kuryangwa muhinge papa mukanya gato mubyine muziki itaraza hari ukuntu umuntu aza akadina katuyana DJ atari yasendinga DJ atari yasendinga mu gihe umuziki utangiye agahita ajya kwicarira urumva mubwire rero abanyarwanda bati ushobora kudusanga muri make nuvuga ngo mushobora kubahereza kanimero ka telefone ukeneye kugira icyo ababwira na cyane ko mwa mugiye mu ruhando rwo gutanga ibitekerezo mushobora kumuntu ashobora kubagezaho igitekerezo cyagira ngo kigire ku banyarwanda nkuko mubivuze mutange nimero none duhite tunasoza kuko n'ubwa mbere bamenye ngo intera hamwe twese TV bafite gahunda koko bahereze nimero yari nka coming soon nuko tubakumbuje nuko bakumbuza ubu ibizabiri muri bamenye ni iki ni bande kwecyo tuzaniye abanyarwanda ni ubutumwa nacyo ari giye mwabyina mbere umuziki taras mudufashemo uko bikwiye uko bashoboye natwe ntago tuzabatenguha kuko ni ibintu biturimo ni umuhamagaro Imana yaduhamagayemo kugira ngo tuze dukore Aristide ntago twari tuziranye gutenguhana umucyo w'ibirwanya ariko iyi saha tumaze guhuza ibintu bikomeye cyane mbese muje nk'amenyo ya rugu duhura n'abanyarwanda nta gusubira inyuma kandi never backward always forward never say never gatonda wawe banyarwanda reka ni karibu noneho mushobora kubahereza address bashobora kubasangaho ubwo ngubwo mushobora kuvuga niba ari kuri WhatsApp cyangwa se ari bya MTN mobile hari uburyo bwinshi ntabwo byari ngombwa mohereze nimero ya telefone noneho umunsi wejo batangire babone umusaruro w'intera hamwe twese TV mbibutsa abanyarwanda wowe uri burebe iyi video mbabarira uyisangize nibura inshuti zawe eshatu hari ugomba bwe nyinshira mbabarira uyisangize inshuti zawe eshatu iyi video uyimuhereze umbwire ati izo ziswi kandi buriya iyo niyo nkunga ya mbere nta kindi iyo niyo nkunga ya mbere ku ntera hamwe twese TV iyi video nta kindi gikomeye dukeneye nta kindi kirenze tubasaba ni ukugira ngo mukurikire n'ibiganiro tugenda dukora kandi mubisakaza mubihereza inshuti n'abavandimwe kugira ngo dukomezanye mu butumwa bw'iki ni ubutumwa bw'amahoro uko dushaka kugarura akabuze mu banyarwanda dushaka kugarura amahoro yabuze mu banyarwanda address na yindi ni yingi basomere nimero ya telefone nakamenyetso ko guteranya 256 ukamenyetso ko guteranya 256 mirongo irindwi na gatandatu
makumyabiri na gatandatu makumyabiri na kane mirongo ine umunani. Uwo ni niyo mugabo Fulgence arakubwiye ati nyaboneka iyo nimero niba koko kandi sina niba burya hari igihe umuntu ubwiye ngo ndashoboye akabyangura mubeshya. ndababwiza ukuri akeza karigura. Icyo nari mbasabye mbabarira, iyi video ni iya mbere tunabasaba ko umuntu uri bubikore ni ukuri Imana y'amahoro iguha umugisha, kandi uzajya uba ukora subscribe ajya twandikira ku iyo nimero no kuri WhatsApp tubwete mwambonye ndite tukubwira tuwiteka guha ibyo wifuza byose ya migisha yose Imana yabwiye Aburahamu ngo uzaho umugisha nzawumuha. Urumva uzasabira umugisha nzawumuha kuko nkugize umugisha. Ubundi umugisha wa mbere ni ukuba Imana yaremeye kuba. Aha. Ubwo rero mbere na mbere y'ukubaho uwo ni umugisha kuba warabayeho. Ahubwo nuko usanga ari twebwe n'ubundi muri ya migisha Imana yaduhaye ari twe tuyigabanyiriza bitewe n'ibyo dukora. Ushobora gukora ikintu kibi runaka ukaba wigabanyirije imigisha. Ukoze icyiza nabwo uba wiyongerera imigisha, kubera ko ni bimwe bigufasha kuzagira iherezo rizima igihe uvuye mu isi y'abazima, kandi ukabasha kubana cyangwa se kubonana n'Uhoraho ushobora byose, umuremyi wa byose. Bani nayo mpamvu bitwicaje ahangaha, kuko twebwe intego itwicaje ahangaha icyo dupfana kiruta icyo dupfa. Urukumbu twebwe ntabwo tuje hano kwigisha ubuterahamwe bw'abundi bwo kumoko, ahubwo tuje kwigisha bwa buterahamwe bw'amahoro. Icyo kituzanye nkanjye nta kindi kintu numva nahinga mu Banyarwanda sibye ubumwe, amahoro n'urukundo. Nta kindi gihe cyaba kinyicaje ahangaha kuza kuvuga mabi cyangwa kuvuga amateka mabi ntabwo ari cyo kintu ngiye kinyicaje ahangaha. Ahubwo icyo dushyize hamwe ni ukubaka u Rwanda nk'Abanyarwanda rutagendeye ku moko. Rero ubu tuvugana hari abantu twibagirwa vuba, sinibuka izina ryawe. Ubu si warangije kuryibagirwa? Harya witwa nde? Niyo mugabo Fulgence. Ni niyo mugabo Fulgence mugendayeho niba yitwa nde? Mwari muri kumwe, murakoze cyane, shimira Abanyarwanda bazakomeza kudutera inkunga. Uko muzakomeza kubikora Imana izakomeze kubishimira, buri umwe wese ubifite ku mutima ufite guhinduka agahindura n'abandi. Niwuza abakiriho Assad Shakur, muzakomeza kugenda mubana kuri kamera za Interahamwe Twese TV. Murakoze Banyarwanda, Banyarwanda kazi. Nanjye wari inyuma narindi umuhuza. Reka mbashimire mbibutsa gukora subscribe murangije mutwemerere, kandi mwoka bya nagusabye nta kintu kinshi ngusabye. Ndabwiye ni iki kiganiro cyangwa se aka ga presentation mbabarira ugamera abantu batatu bababwiye ati Interahamwe zaje mu Rwanda zikintu cyari umuhuza. Ntabwo zaje ikintu cyari umuhuza mu Rwanda, ngo je sinzoga. Eka ni ikigange cyagiye. Ije nako narimbize tuzaba tubireba. Muramenyereho Banyarwanda, nyemerera aka kantu gahereze batatu bawe bingenzi baba ndi b'incuti wize. Ubabwiye uti Interahamwe zaje, kandi nta gahunda yo gusubira inyuma. Bo icyo bapfana kiruta icyo bapfa. Imana y'amahoro ibane namwe. Wari kumwe nanjye ndayishimiye Aristide. Kora subscribe ku Interahamwe Twese TV. Sigara amahoro. Bye. Murakoze.